Wacana, ndumva ushaka kunyubahuka. Imana yampaye ubuzima, impa umugore mwiza, nawe kubuzwa n'iki kubabyara? None kuba tugiye kwicwa na bwaki nibyo bigutera ishema? Hoya. Nibyo bikunezeza? Ariko ngomba gukora buri kimwe cyose ku bwanyu. Ababyeyi nkamwe mubyara abana mudashoboye kurera, nimwe mworora marine ku muhanda. Njya mu minsi mike ndigira ku muhanda. Muraho neza. Ese waba ufite ikibazo cyaho wagurira cyangwa se wagurishiriza ibyawe byose? Igisubizo nta kindi, jya kuri Google wandikemo www.duhahirane.com. Ni website nziza wagurishirizaho cyangwa se waguriraho ibyo wifuza byose. Dufite byinshi bitandukanye, harimo ibyo kurya bigizwe n'imyaka, imbuto ndetse n'imboga, harimo ibyo kwambara byaba iby'abana ndetse n'abakuru, ibikoresho bya elegitoronike, ibikoresho by'ubwubatsi, ibikoresho by'ububaji, ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho byo muri salo ndetse n'ibindi byose wakwifuza. Duhahirane.com, igisubizo cy'Abanyarwanda. Ariko se papa, Urambaza iki? Wanzanye ku isi gukora iki? Mva ngo kandi urabimba, jyese ndi Imana? Ntabwo uri Imana, ndabyumva nyine, ariko uri papa. None urambaza iki? Ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ibyo kurya n'ibyo kunywa, za mabuye mpagaze imbere, urabona hari ikindi mfite? Ariko se igihe leta iba yabigishirije ntabwo mwumva? Itwigisha ikize kandi? Kubyara aho mushoboye kurera kandi murafitiye ubushobozi. Reka shaharera Imana. Nawe mubera injiji kandi. Wacana, wararezwe, warorowe cyangwa waratoraguwe, utangira guhangara ashaka kubyaha ukamwitijiriza aka kageni? Iyo nza gutoragurwa bikagira inzira, nkayoga n'umukire ufite amafaranga, uba usumariye. Iki cyana kiba kizima, ubona ntacyo nkumariye mu myaka 20 umaze kuri iyi si. Ubu nawe wahagarara mu bandi bagabo rero, ukicinya icyaha, ukavuga ko uri umugabo. Ni n'umugabo sha. Abana 12, ikipe ya football ni nk'agasogi, nanjye kuba umusimbura simbatunze, ntimurya, ntimunywa, ntimwambara. Reba imyaka 20 mfite n'igihagararo mfite, urabona binga? Nturya se? Yego nyine, imyumbati n'ibishyimbo bya buri munsi kuva navuka. Simbanyurizamo akawunga n'ubunyobwa rimwe mu mwaka? Umva papa, njye sinshaka guterana amagambo nawe, ndashaka ibyo kurya mvuye ku ishuri. Rya n'amabuye, urabona hari ikindi ndi gukora se? Ibyo ntibindeba. Mujye mubyara abana mushoboye kurera kandi munafite ubushobozi. Niba umwana wawe mukuru w'imfura afite imyaka 30 akaba agaragara nk'umwana w'imyaka 12 cyangwa 10 cyangwa 15, ubwo uba wumva uri umugabo. Wacana, ndumva ushaka kunyubahuka. Imana yampaye ubuzima, impa umugore mwiza, nawe kubuzwa n'iki kubabyara? None kuba tugiye kwicwa na bwaki nibyo bigutera ishema? Hoya. Nibyo bikunezeza? Ariko ngomba gukora buri kimwe cyose ku bwanyu. Ababyeyi nkamwe mubyara abana mudashoboye kurera, nimwe mworora marine ku muhanda. Njya mu minsi mike ndigira ku muhanda. Kuko wamburanye iki se? Ibyo kurya, kwambara n'amafaranga y'ishuri. We genda ujye mu rugo, ibyo kujya kuba marine ku muhanda n'ikindi cy'ubyihorere, nanjye nkomeze mpagase reko nabona amafaranga yo kurya. Bose araduhemba, uyu munsi ndabagurira inyama. Mbwira papa, nutagira icyo ukora kuri ino nzara itwugarije mu rugo, umwe muri twe arabura undi. Iki none se uriyahura? Ahubwo iminota 5 nudakora ibyo nkubwiye, urasanga byarangiye. Uriyahura, umubisi w'umwandira witarukiriza. Ubu njyewe urabona ni kwirirwa nirinda nkura amabuye ahangaha nyajyana ahangaha si ukugira ngo mubeho. Ubu yaba ndi wiyahura, simba nararangiye kera njyewe. Ni gute umuntu w'umugabo abyara abana 12 adashoboye kurera? Nta munsi leta itirirwaga ivuga ngo mubyare abana mushoboye kurera kandi munafite ubushobozi, none ukaba ugiye kunyicisha inzara, ngenda birangiza. Shit. Mereza, ubwo mfite telefone mu buhe buryo? Ese mukobwa, telefone yawe igize icyo? Ubwo urabona nyiri ariko ubwo bushinze uba uri kunshinga hejuru, ubwo wazaguzeho nimba wumva uyikeneye. Ese urabona ubundi ngiye nkurusha ubushinzi? Ari njye nawe ninde nshinzi? Se wajya unyubaha kubera ndi mukuru wawe? Ese mukobwa, ubundi wabaye? Nabaye gute se? Ubwo uri kubona hari icyo nahindutseho? None se ubwo uwo mushi uburamukanye nibwo aho kugira ngo ndamukire cadi abandi bari mu mirimo, nabyatwa nkabyuka mfite. None se undi twari tugiye ku ishuri? Niba twari tugiye ku ishuri, bavuga ko tugomba kugira ikintu dusiga dukoze mu rugo. Ese ubundi wagiye wiyubaha? Uyoboye ko ndi mukuru wawe? Kuba mukuru wawe, uri mukuru wanjye, ntacyo njye bimbwiye na gato ngo bivuge ngo wanshinga hejuru. Ibyo birakureba, ntabwo bindeba. Ubwo urabona ngiye mushinze hejuru muko? Ese ubundi ko mperuka baduhaye uburere, wowe uteye utubundi? None ubwo ni wowe ubufite. None njye urabona muje ikinyabupfura nawe? Yego ye, inama y'Imana, umukobwa witonda, ndi kukubona uri kubinyereka. Umukobwa witonda nyine. Ese shemu, wagiye wiyubaha? None ndiyubaha birenze uko niyubaha? Nakwiyubaha. Niba nari nkoze kuri telefone yawe, nari nyiriye wawu. Ndabikunze ko unongeyeho ngo yanjye. None ko wumva ari iyanjye, ni iyawe, ku buryo ubyuka uyije abatura uyiba nunambwiye ngo ndayijyanye. Please mama mahoro, ntuzongere kumfatira telefone, ndabigusabye. Yego, ndabyemeye, telefone yawe sinzongera kuyikoraho, ariko nawe gasopo ku mavuta yanjye sinzongere kukubonaho, uzagura ayawe. Sigura ubuvuta bwawe budashinga, butabyina, uri kunyurira. Wumva ndavuze ngo nanjye yaje puzi yanjye twambaranaga, ntuzongere kuyikoraho, yaba n'undi mwenda wanjye wose uzi twambaranaga, utazongera kuwukozaho ibyo bice byawe by'intoki. You are a bad guy. Ariko si igihe mwankoreye mucyo cyane, ntimumenye ko hano muri kino gipangu harimo n'abana? Reba kariya nako kigize gakuru. Ubwo se ubundi uri kwandika message? Windamura wo munwa naho mubera ibigoryi, muri kubura kujya ku ishuri mukererwa muterana umunwa ahangaha. Ese undi nnyo ari twe nawe, umukuru ninde? Kambarize ko kazi kwishyira imbere nk'akaguru kambaye ubusa. Mwese iyo murebye mu bantu mukuru ari? Nitwe. Ni ukubabona mu gihagararo gusa, mu mutwe ni zeru, ni nk'ingunguru zitarimo ikintu namba, zirirwa zigungurana hano mu gipangu, zikaba bateje akavuyo ukagira ngo ntibangire igipangu. Kandi wacyana nzakudiha. Urafata abantu bangana natwe ukatugereranya n'ingunguru zirimo ubusa. Oh my Nawe God. n'ingunguru zirimo amaza. Nk'ubu se mwebwe mu mutwe wanyu ni zeru, mwirirwa muteza akavuyo muri kino gipangu, ubwo se urumva byabamarira iki? Icyo mbabwiye cyo, nimutisubiraho muri mwese nta n'umwe uzabona umugabo. Umugabo ni umushinga se? Noneho uzabona ko umushaka wumira ahangaha nk'amashyi. I don't want peace. I want problems always. Bro, ni ahantu umuntu yakihagarika muri zino karitsiye? Ubwo umupapa sha, ubonyemo umwana se ku buryo unyita bro njyewe? Ese watubabara ukaturangira mwana, ko hano hirya twavuye byacu? Ngo murashaka iki nyine, mbarangira iki? Nyine twari turi hano hirya mu kazi, ariko turashaka ahantu twihagarika, umuntu yapfuye ameze nabi. Kwihagarika cyangwa no gukora ibikomeye? Byose birakenewe ariko. Kunyara, kunyara. Hariya hirya gutya haba urwiherero rusange, ariko ikibazo gihari nta muhanda uhari wahagera. Murabona ko hano nyine abantu baba bari kuhakorera harya buru ase. Bundi muturutse? Duturutse hariya hirya ku gasima dukora. Mukorera he nyine? Iwanyu ni he? Ngenda uha igicumbi, ariko ndabona inaha ubuzima bwabo bwanyu bumenya ndanisubirirayo. Hano rero hari toilette rusange, ariko ikibazo gihari, iyi nzira mubona ku mabara ko abantu baba bari kuhakora ibintu bigiye bitandukanye, kandi izo toilette kuzijyamo bisaba kuba utanga icyangombwa cy'ubutaka bwa so, ugatanga irangamuntu, amazina ya so na nyoko n'umukuru w'umuryango. Wowe uri uwahe? Njyewe mvukaga i Musanze. Ah, bivuze ngo muri abanyonzi bashya muri Kigali. Ubusi mwebwe mugenda mwanduza imihanda hano mu tufurege tugenda tubona. Ni turi bashyashya. Base turayanduza ko tutasanzwe dukorana n'inaha, turayanduza. Okay, sawa rero. None rero hariya hirya kubera haba hari privé, bisaba ko amagare muyasiga aha ngaha abafite umutekano wizewe 100%. Urayaturindira, ntabwo bayizi. Yabarindira se? Sari hano mu kazi. Genda genda mbere akantu mwihagarika munakorera ibikomeye, amagare muyasiga aha ngaha, ndagaruka nyabarindira, muraza kumpa ko kurya. Kuko igare ryanjye ryaramvunnye buriya. Wewe riparika ahangaha, wigira ikibazo, sina ngombwa kwirirwa uriparika. Undindire Parika igare ahangaha, uze njye kukwereka tuwarete. Njyewe nari ndindiye neza, ntabwo akanga. Shyira, parika igare ahangaha wowe. Kantirambike hano. Ay, Kigali ubuzima bwaratunaniye. Ajya ngo muvuka i Musanze n'Igicumbi. Igicumbi. Musanze. Aha ndahatsindiye, nako ndahabacungira. Uyu yaducungire neza. Neza, we parika igare neza sha, parika igare neza, parika igare neza. We yegeka aho ngaho, parika igare neza, ibindi ubindekere tugende. Genda, twihute, twihute. Ahangaha i Kigali ntabwo bisaba ibintu bya danger ngo byo ku matuwarete n'iki. Bajya kubishyuza amafaranga 100 100 ya tuwarete y'iki, umwe niyitsinda Ese hariya. shaho twe twahabonye. Umwe niyitsinda hariya, undi yitsinda mu karagoro umanukamo. Ni umurimo w'abandi se burya. We kakata mwanga, umwe yitsindemo hariya n'undi yitsindemo hariya. Amagare yanyu ngiye kuba nyabacungiye, sibyo? Ni ubu. Cunge neza. Nta ribi, nta ribi. Aha aya magare ndayatsindiye, ubu ngiye Bugande nta gutinda. Amagare ari hehe? Tuyasize hano se? Ntaryo ufite se? None se wa mugabo yari hano? Data we, magare yacu we! Niba data we, ntabwo bishoboka. Ubu se nazasubira i Musanze gute? Mwana, amagare. Uriya mugabo uramuzi? Yaba we, yaba we, ntabwo bishoboka. Nawe ariwe. Reba mu mufuka urebe ko riri. None se rero, iba data we, yaba we, magare yacu we, magare yacu we! What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. It was at this moment that he knew. He Niyo fucked. ayo magare yakuye he? Aho nyakuya ntihakuriye abantu ushinzwe no kuhamenya icyangombwa nuko agera mu rugo nkayagurisha, mukabona minerval n'ibyo kurya, mukajya mujya ku ishuri. Urayibye se? Ubwo narebye nyine, ubwo ndahatuye. Mujya n'amagare mu rugo, mugabanye ubuguri. Bajyana ayo waguze se wa kigoryi. Kajyanwa na Nyabarongo, muragapfa.